Jakubiye n'Imana ibice bibiri duhere ku murongo wa 14 nkare hari kugera ku 18 ariko turihangana Jakubiye n'Imana kabiri 14 bivuga ngo Petero asobanurira ibyabaye abemeza ibya Yesu ariko Petero ahagararana nabo 11 ababwira ijwi ababwiza ijwi rirenga ati yemwe bagabo b'i Yudaya n'abatuye Yerusalemu mwese mwe ibi mubimenye kandi mubyumvirize kandi mwumvirize amagambo yanjye abandi basinze nkuko mwibwira kuko ubu ari isaha ya gatatu y'umunsi ahubwo ibyo murebe ibi byavuzwe n'umuhanuzi Yoweli ngo Imana iravuze iti uku niko bizaba mu minsi y'imperuka nzasuka ku mwuka wanjye ku bantu bose kandi abahungu n'abakobwa banyu bazahanura n'abasore banyu bazerekwa n'abakambwe babarimo bazarota ndetse n'abagaragu banje n'abaja banje muri iyo minsi nzabasukira ku mwuka wanje bazahanura amen buri garamu yose gupfa yaravuze ngo umuntu adapfa gahora ngo atangira kuvuga ngo sincyumva neza cyangwa sinkibona cyangwa gakuka amenye n'ibintu bibindi bwinshi ubu ngubu nk'ubu mubonye ndahagurutse yenda mwari mukubwira ngo nicare ariko ndicara umwanya nkaba ndahagara umwanya nkaba ayo si ubundi murimbo mba mfitemo n'impamvu z'ubusaza zo gupfa ubu ngubu nawe nifite imyaka 84 y'amavuka urumva muri nk'abuzukuruza niko navuga pana buzukuru ni bakeya muri mwe turavuga kwihuta nyine ariko nashimye kuko mwavuze ngo ni ugutangiza kuko ni byinshi Imana ishimwe ni byinshi none rero reka tuvuge duhawe dutange urugahaguru kuhagararaho nawe muhagara mu ndege hano mugume gutyo dushimye Imana iduhaye muri uyu mwanya wo kugera muri uyu mwanya no muri ino saha no muri ino nzu aha hantu Imana ibishimire tugashimira kandi mwebwe abumvira ijwi ry'Imana ndibuka mu Kristo abwira musobanuzi aravuga ngo shimiye shimirwa ibyo byiza musobanuzi ngo shimiye n'Imana yakuntumyeho gusa arabanza shimiye umuntu kuko biragoye umuntu kumvira ijwi ry'Imana Amen. Kandi Imana izivuga igatoma abantu ariko abantu benshi bakananirana. Muribuka na Yesaya yaramutumye amaze imyaka 6 mu gice cya 6 cya Yesaya ngo yayimubwiye ashaka kuvuga ngo abwire n'abanyamahanga ariko akanena. Akanena ariko yumva ngo Imana ije kumucishaho ikara ry'umuriro ku kanwa bivuga ngo yuzure umwuka nyakuri nk'uyu munsi sifa kwa Mungu. Yesaya ngo none Imana yavuga ngo ninde watugendera Yesaya kandi nkanje hano iyi ni Imana uyu ni Yesu uyu ni umwuka nibwo butatu tuba dusoma hano ariko mu buryo bumwe ntawusobanura ntituzanabumenya tugera hano mu mwijima ni Imana imwe amaze ngo Yesaya amaze gushushwa n'umuriro Imana ivuga ngo ninde watugendera njyewe Imana n'umwana ninde wokwemera akagenda ngo Yesaya ngo yamavuga ngo mimi hapa witumva sifa kwa Mungu. Arama ngo njewe ndi hano mwami ngaho kantuma ndi hano. Arakunda remera kuko ngo yari yarashyushijwe n'umuriro. Ndabashimira kuko umuriro w'Imana wabatwise ibihe n'ibirebire bitambutse mwari mutuzi mwari muzibi ariko Imana irabakanga. Haleluya. Bisa nari ya Paulo avuga ngo amuka wewe usinziye ufuke katika wafu ngo Kristo nayo ni tayari kukuangaza. Amen. Ngo kanguka yewe wa usinziriye uve mu bapfu Kristo no yiteguye haleluya haleluya Yesu arabakanguye akanguye abasore bacu akanguye inkumi zacu akanguye abana bacu bashimiye kuko mwumviye iryo kangura Imana ibahe umugisha ye reka tubabwire gusa ko kuri aka gashambo gatoya naragatekereje babingiye ndavuga ngo nzababwira mvuga ngo turashaka kubasingiriza ni gihe cy'imperuka amen Petero niko avuze avuze amagambo ya Yoheli 2:28
iyi ni imana ni Yesu nurugera uyu ni umwuka wera nanjye hano ndi Petero umwuka ngururuka umaze kururuka muri Pentecost ariyo ya minsi 50 ngo abantu baravuga ngo banwoye inzoga yihira mu giswahili ziva ngo womelewe kwa mvinyo mupya inzoga ya gapitambere gapitambere ni akanyanga baza gabacanira ngo kakasa n'imodoka ikagenda kadafunguye kapitambere bati ni kapitambere banyoye ariko ngo Petro wari buzuye umwuka wera haleluya ngo aravuga ataba muhaye mubona ntacyo banyoye ndetse ngo za isazi tata abayuda babaga batararya habe no kunywa ntacyo baracisha ku kanwa akariko ibi ngibi nibirya byahanuwe n'umuhanuzi Yoheli 2:28 aravuga ngo hazaba igihe cy'imperuka haleluya nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose reka gambere kicyatumwe mpaka gusaba Imana ngo kuva kuri Adamu yakoranye na Adamu iragenda ngo ize kugeza iriye imbere haleluya isingiriza Yesu ariko bose ngo bagakora mu mwuka Yesu nawe arakora icyo cyabyo bazo gukora n'abana ba Mose Imana ngo yari yarangije akazi kayo bagize remise haleluya amen Yesu ngo arakora niko hanjye muzamusoma mu bitabo by'abantu ngo marayika w'Uwiteka ni Yesu amen ariko isomye marayika gusaba ari marayika gusubira wa mababa guruka amen Yesu no ngo arakora umunsi wa Pentecoste agira remise n'umwuka haleluya na waramusingiriza none ga Petero aravuga ati ni igihe cy'imperuka wowicara nabicara aravuga ngo nicyage cy'imperuka iyi imperuka naha yatangiriye ni imperuka y'ubutatu nubwo hari imperuka zacu z'abantu z'ijambo ry'Imana ndamanya ngo tubigereho ariko uyu mwuka kandi birakomeye ngo hirya y'uyu nta wundi uriho uyu mwuka niwe uri ku ngoma niwe duhaye dukorana nawe sifa kwa Mungu kandi uyu niwe uzajyana itorero Yego ni buri muri njewe namwe ni buri muri mwebwe nanje nabandi bose bizera mu Yesu haleluya haleluya nibo baba ngaba Petero rero ngo yavuze ngo icyo gihe yari yarabivuze Yoheli ngo nzawusuka ku bwinshi abahungu banyu bivuga tureze mu magambo no gufiya cyane abahungu banyu n'abakobwa banyu n'abasore banyu n'abasaza bazaro abasaza bazaro abasore rero ku ngu Tabisa mururira amarango 12. Ati none kandi birashitse. Kambabwire bene data. Uyu ni umwanya natwe. Twebwe twarakoze. Yego. Nkanje njewe nakoranye na nyabuhuga. Tuvuga aransingiriza. Yego. Ni nka Yesu. Eh. Nanje none ndabasingirije. Ni remise yingi njewe. Haleluya. Mwana wa Mungu. Hasigaye mwe bamusazamukana n'itorero natwe turi mu muzuko. Niba Yesu atagarutse none. Mwana wa Mungu. Amen. Ariko arakambabwira imbaraga mukwiriye gukorana nazo. Ego. Icyatumiza nkundira ijambo. Habaye kera soma gatabo kitwa ngo ni habariza kanisa. Muri Kongo ni yatwabaga. Amakuru y'itorero cyangwa histoire impuru ya itorero. Barandika ngo igihe cy'ingoma y'abaroma igihe cyane iryo bazaga batemagura abakristu bisha abantu benshi barapfa ryo gena ba Paulo n'abandi. Ariko ngo kugeza abantu bamwe bararuha ngo baratinya n'abasigaye. Ariko ngo bamaze gutinya kuko ijambo ry'Imana Yesu yavuze ngo ijuru n'isi bizashira ngo ariko ijambo ry'Imana. Amen. Ngo ritadumu mire. Amen. Sifa kwa Mungu. Amen. Ritadumu mire. Hallelujah. Ninde. Amen. Mugiswa ngo nani mwana umeni ye kama Yesu. Ninde mugamuka Yesu hagarare garibuze. Paho yaravuze ngo ninde wotegera umugeri kumuhunda. Bakaza n'icumu nawo ngo ndakupiga. Ati murarwanya ijambo ry'Imana ni umuhunda urabishye. Amen. Ijambo ry'Imana ngo rigiye gusa ngaho kiziga ngo rirazimira niko bibwiraga baroma ngo bararimara ariko icyatumye nsoma uyu murongo ako gatabo karavuga ngo icyo gihe Imana ngo yahagukiza abantu b'uburyo bubiri ijambo ryanjye ngo yahagukije abana ngo b'imyaka 8 haleluya amen haleluya amen irabusuza umufuka haleluya ngo buzure bama bazana imbere y'abami abaroma baravuga ngo Yesu ari fifuka Ko Yesu yarazutse. Amen. Yesu yarazutse. Haleluya. Yesu yarazutse. Amen. Yesu azagaruka. Amen.
bazabandi bose umusirikare umuzungu umwe misereri yatwishe bumuroma witwaga witwaga ngo ni Mariko umunsi ngo wa munsi iki wongo ke ikubita Yesu ngo akambuka cyaka kazuka ngo baraje babaha amafaranga mbaye ka nguje hare hare wihangane haleluya amen amaze ngo babaha amafaranga baravuga bati wowe bakwagara kandi ubundi bwo uyu ni Mariko nawe yari umusirikare kimwe nabandi w'umuroma wacunze imva ya Yesu ngo naza kuzoka bamurasa ariko nguyu nguyu baravuga bati byagenze gutabatanje uravuga gute ndati njyewe nabonye Yesu yasohotse haleluya amen bati turaguha amafaranga amadolari niba amanyarwanda wayagaye n'amakongomani niba hari nanda bahejeje amadolari nimwe muyase turayaguha tu za miliyari ariko uvuge wemere ikinyoma uvuge ngo twasinzire baramwe Mariko ngo nabonye Yesu amifufuka. Haleluya. Haleluya. Abagabo ngo baburi kuvuga bati nimukubita umuntu ababare niho cyete. Bari kubiza baraho ndagami baturavuga ngo Yesu amifufuka. Amen. Haleluya. Amen. Bati nimukubite cyane ageze kumwisho. Haleluya. Ngo sauti ya mwisho arahwera. Haleluya. Yesu amefufuka. Haleluya. Yesu yazu. Haleluya. Mariko ngo aracika. Yo haleluya. Abo bana nabo nuko ngo byabagendekeye bana bacu. Baravuga ngo Yesu yarazutse. Haleluya. Ngo baroma batitse. Twokwishe twebwe n'izi mpinja ziri inyuma ya bangingi. Imyaka 8 bati nimurorere nuko. Baratsindwa. Haleluya. Amen. Ijambo abandi bakabiri ngo Imana yahamagaye. Ngo Mungu wariyita. Ngo watete ajima arumu kutoka katika serikali. Imana ihamagara abandi bantu irabahamagara bavuye muri leta. Ijya mu badepite ihamagaramo. Ijya mu koroneri irahamagara. Ntavize ikingirwa uvuga Imana. Sifa kwa Mungu. Amen. Yuzuza umwuka wera baraza. Buzuye umwuka baravuga batari ko nankana aba bantu ko barahomba iki bafatikanya na rwa bantu mu bana batoya babandi bahamya Yesu hoba hari mu bikomeye hoba hari mu byoroheje ariko Yesu nyabuzuye umwuka kandi yarabubushuje ndabashimiye kuko ubu bushuje gitumye mugara hano menye ko Imana yawubuje kandi ubongerera Imana